urugo rubi ni ukuzimu. Ni nkwa kwa kundi nyine ni ukuzimu pe, kuko urugo rubi rurabiha. Hanyuma yongera abaza n'ikibazo ngo none se ngo urugo noneho ngo rutari ijuru rito ngo ntirube n'ukuzimu ngo ese ngo habari iki? Ukora inshingano zawe nk'umugabo mu rugo, hanyuma none uhamagara Imana. Ariko nuhamagara Imana utagira ibikorwa byiza ugomba gukora mu rugo, inshingano zawe utazizi nk'umugore mu rugo, inshingano zawe utazizi nk'umugabo mu rugo, reka nkubwire ikintu, nta kizigera gikoreka. Ndakubwije ukuri pe, nubikora byose nk'uko nabikubwiye, reka nkubwire ikintu, mu buzima bwawe divorce ntabwo izigera kugeraho. Imana yacu igira ibanga, ujye uyisanga, uyiganirize, urire, ukore ibiki byo byose, ibyo wifuza imbere y'Imana, Imana yacu irumva. Reka nkubwire ikintu, ntuzavuge ngo nta sengesho ry'umunyagara ribaho. Abantu benshi bakunda kumbwira ngo njye ntago nzi gusenga, mushobora kujya imbere y'Imana nkayibwira ati Mana ndakweretse urugo rwanjye. Reka nkubwire ikintu, iryo jambo ryonyine uvuze ngo Mana ndakweretse urugo rwanjye, Imana izahagaragara, uzabibona kandi. Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire, murakaza neza. Chantal Akiza TV, murakaza neza muri isanga. Hello, amakuru yanyu, muraho, murakomeye, nizere kumeze neza n'imiryango yanyu. Nkuko bisanzwe ndi Chantale Ahakiza, mama w'abana batatu, ndubatse ntuye muri Amerika muri leta ya Georgia, Atlanta, niho Imana iturindiye ngiye n'umuryango wanjye. Rero Happy Monday, uwa mbere mwiza cyane, Imana ikomeze kubana n'imiryango yanyu. Nkuko bisanzwe ku munsi wo ku wa mbere nza kubaganiriza ku byerekeye umuryango, igikomeza umuryango, igituma urugo ruryoha, igituma urugo urwishimira, igituma urugo rwa ruhinduka ijuru rito, nkuko nkunda kubibabwira. Ya so nkunda kubabwira yuko urugo rwiza ni ijuru rito. Hari umuntu yambajije, ndibaza ari muri commentela think, ntago nshobora kuba ntaragisubije, ariko hari nshobora guhita ngisubiza hano kuri video y'uyu munsi. Akambwira ngo ese Chantal kukunda kuvuga ngo urugo rwiza ni ijuru rito, ese urugo rwo rubi ni iki? Urugo rubi ni ukuzimu. Ni nkwa kwa kundi nyine ni ukuzimu pe, kuko urugo rubi rurabiha. Hanyuma yongera abaza n'ikibazo ngo none se ngo urugo noneho ngo rutari ijuru rito ngo ntirube n'ukuzimu ngo ese ngo habari iki? Ubwo ruba ari iki? So tugereranya ibyiza n'ibibi. Ni ukuvuga ko tugereranya ijuru n'ukuzimu. So ubwo rero noneho ibirimo hagati aho ngaho, ntabwo nzi uko nabibabwira, ariko ubwo ubizi muri komanteri navuga ibirimo hagati uko byakwitwa. Ariko icyo nzi ko niko urugo rwiza ni ijuru rito, hanyuma urugo rubi ni ukuzimu, kubera ko urugo rubi ruraryana, urugo rubi rurica. By the way, ya urugo rubi rurica, umugabo ashobora gupfa kubera urugo rubi, umugore ashobora gupfa kubera urugo rubi, kubera ko ibitekerezo byinshi, kwiheba cyane bikabije bishobora gutuma upfa kubera ko urugo rubi. So hari abagore benshi bicwa na heart attack, hari abagabo benshi bicwa na heart attack bitewe n'uko ari urugo rubi. So urugo rero burya iyo ubonye ko hariho ibitari kugenda, ugomba kwegera Imana nk'uko mbibigisha igihe icyo ari cyo cyose. Reka mbabwire inshuti zanjye, bavandimwe, nta kindi cyubaka urugo, nta kindi cyubaka urugo kuretse Imana yacu yo mu ijuru. Niyo ishobora guhindura umugabo wawe, niyo ishobora guhindura umugore wawe, ariko twebwe ku giti cyacu ntabwo ari ibintu byoroshye. Gusa nk'abana b'abantu, nk'uko twashakanye umugore n'umugabo, ugomba kumva, ugomba gukora inshingano zawe nk'umugabo mu rugo, ugomba kumva yuko ugomba gukora inshingano zawe nk'umugore mu rugo. Hanyuma noneho ibyo byose wamara kumva yuko inshingano zawe zose uzirangije nk'umugabo mu rugo, nk'umugore mu rugo, hanyuma noneho ugahamagara Imana, ugahamagara Imana kugira ngo imanuke iganze mu rugo rwanyu, Imana ize ikore mu rugo rwanyu, kubera ko urugo ruri mu Imana ibintu byose biyikora. Niyo mwinjiye mu kibazo kanaka, ntago
hagati yanyu, umwe avuga ati ni ibyawe, undi nawe ni ibyawe, ahubwo mushyira hamwe kugira ngo mwitegure kugira murware n'icyo kintu. Ariko iyo urugo mutumvikana, umugore n'umugabo batumvikana, usanga umwe avuga ati ibi ni wowe wabikoze, reka wumve, reka ugire gute. Niyo mpamvu nyine babigereranya n'ukuzimu nyine, kubera ko mu by'ukuri ntago ubundi abantu bashize hamwe ntago yagombaga kubwira mugenzi we ngo reka wumve ngo niwe wabikoze. Ntago ariko bimeze. Urugo ruri mu Imana ntago ari uko nguko rumeze. Urugo ruri mu Imana, niyo mpamvu nkunda kubahereza imbaraga, mujye musengera ingo zanyu igihe icyo ari cyo cyose ushize amavi hasi, igihe icyo ari cyo cyose ugiye kuvugana n'Imana, hamagara Imana. Ndagira nkubwire ngo uvuge urugo rwawe, ubwire ati Imana, Mana, ndakwerekeje ku rugo rwanjye, urugo rwanjye rutwikiriza amaraso ya Yesu Kristo, urugo rwanjye ubwirukanemo imyuka mibi y'abapfumu n'abarozi, urugo rwanjye ubwirukanemo za karande, urugo rwanjye ubwirukanemo inyatsi. Urabyumva? Ibyo byose umenye yuko ibyo bintu byose uri kwatura, Imana iri kubyumva, Imana iri kubyumva. Kandi muri cya gihe usenze wumve yuko byamaze gukoreka, kuko numara kumva yuko byamaze gukoreka, n'Imana izabona mu mutima wawe, irebe umutima wawe, ivuge ati uyu ni umutima w'umwana wanjye, uyu mwana wanjye aranyizeye, araje kumpamagara, ariko afite no kunyizera muri we. So kuko iyo wizeye ibintu byose birakoreka. Ariko iyo usenze ntiwizere, ukavuga ati uko nabigenza uko ariko kose, nasenga ntasenga, umugabo wanjye ntashobora guhinduka, umugore wanjye ntagashobora guhinduka, mu rugo iwacu ibintu birakomeye cyane. Njye ngira abantu, umuntu akambwira ngo arambwira ngo akeneye yuko tuganira, nkamuhereza randevu tukaganira, hanyuma agatangira akambwira ati rero reka nkubwire ikintu, ngiye kukubwira ibintu biri kuba mu rugo rwanjye, ariko ndagira nkubwire ngo uyu mugabo ntashobora guhinduka, uyu mugore ntagashobora guhinduka. Deja wamaze kwiyaturira, wamaze kwihanurira, wamaze kumva yuko bitari buze gushoboka, uko byagenda uko ariko kose, uko Chantali yabigenza uko ariko kose, akaza akabaganiriza akaba iruhande, nubwo Chantali yafata umwanya wo kubagira ku mavi, ntago bishobora gushoboka kubera ko mwebwe mutizeye. So ariyo mpamvu rero nkunda guhereza imbaraga buri muntu ari we wese, imbere y'Imana ku giti cyawe. Apana guhamagara pasiteri ngo nasengere urugo rwawe, apana guhamagara umukozi w'Imana kanaka ngo nasengere urugo rwawe, apana guhamagara bariya bahanuzi ngo nibasengere urugo rwawe, kubera ko ntago bazi what's going on in your house, ntago bazi ibiri kuba mu rugo rwawe. Sibyo, ibintu biri kuba mu rugo rwawe ni wowe ubizi, ni wowe uzi umugore wawe uko ateye, ni wowe uzi umugabo wawe uko ateye. Ariyo mpamvu ugomba kujya imbere y'Imana ugasenga, ugahamagara Imana, uzi ibyo wirukana ibyo ari byo, kubera ko nujya kubwira pasiteri hari ibyo uzamuhisha, nujya kubwira uriya mukozi w'Imana hari ibyo uzamuhisha, uriya muhanuzi hari ibyo uzamuhisha, kandi aho udashobora kuba yabona. So niyo mpamvu rero ugomba kumva yuko ugomba kujya ku mavi ku giti cyawe, kubera ko ngiye Chantal numbwira ngo ngusengere, of course niba ndi gusenga nzavuga ati kanaka ndakweretse urugo rwe, ibiri kugenda mu rugo rwe byose umugenderere. Ariko wowe ku giti cyawe nujya imbere y'Imana ukayitabaza, Imana izagaragara mu rugo rwawe, kubera ko uzaba wagize gute, wayibwiye bya bintu byose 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 biri mu rugo rwawe byose wayibwiye, kuko Imana yacu igira ibanga, Imana yacu igira ibanga. Ujye uyisanga, uyiganirize, urire, ukore ibiki byo byose, ibyo wifuza imbere y'Imana, Imana yacu irumva. Reka nkubwire ikintu, ntuzavuge ngo nta sengesho ry'umunyagara ribaho. Abantu benshi bakunda kumbwira ngo njye ntago nzi gusenga, mushobora kujya imbere y'Imana nkayibwira ati Mana ndakweretse urugo rwanjye. Reka nkubwire ikintu, iryo jambo ryonyine uvuze ngo Mana ndakweretse urugo rwanjye, Imana izahagaragara, uzabibona. Kandi nta rero nta sengesho na ritoya ribaho Imana yacu itumva, ahubwo yisange, isenge uyizeye, izagira icyo igomba gukora mu rugo rwanyu. Hanyuma rero kuri uyu munsi wo ku wa mbere, twebwe twafashe ibihe byo gusenga, mfite groupe nkunda kubabwira, nawe ushaka kuyijyamo andika muri komanteri, nubwo bisigaye bingora muri iyi minsi gushyira abantu muri groupe, ariko ndakwizeza yuko byanze bikunze uzageraho winjire muri groupe. Umwanya wanjye ni mutoya cyane, ariko ndi kugerageza kugira ngo mbwire abasista banjye bari muri groupe bajye baza hano kuri social media zanjye, bafate nomero zanyu babashyire muri groupe. Abantu munyandikire ni box,
inbox ntago nyicekinga cyane muri iyi minsi kubera ko akazi kenshi mfite, ariko namwe ntago mbabujije yuko mugomba gustapinga. Komeza ugerageze, hari igihe nzageraho ngaho, inomero yawe nkayigwaho nkagushyira muri groupe. Mumbabarire cyane kubera ko akazi kambanye kenshi cyane. Hanyuma rero muri groupe yacu niyabubatse irimo hafi abantu 500, harimo abagabo n'abagore. Twafashe umunsi wo ku wa mbere, twafashe umunsi wo ku wa mbere, umunsi wo ku wa mbere twirirwa imbere y'Imana, twirirwa imbere y'Imana dusenga Imana yacu, tuyereka urugo rwacu. Duhamagara Imana tuyibwira ibitunanije, duhamagara Imana tuyibwira ko tumeze, hanyuma Imana ize kugira gute igira icyo igomba gukora mu rugo rwacu. Reka nkubwire ikintu muvandimwe, ushobora kumbwira ati mu rugo rwanjye nta kibazo na gito mfite. Yego, ukaba rwose nta kibazo na gito ufite. Nk'urugo rwacu abantu benshi bakunda kumbwira yuko bakunda gusengera urugo rwanjye, kandi Imana ibampere umugisha kuba mukunda gusengera urugo rwanjye. Kubera ko muvuga ni urugo rwiza, biteye ubwoba, shitani ishobora kugwataka. Exactly, urugo rwiza shitani rwirukanka inyuma. Reka mbabwire ikintu, wa muntu uri kunda muri uyu mwanya, ufite urugo rwiza, ufite umugabo mwiza, ufite umugore mwiza, mwumvikana muri byose, ndagusabye nkwinginze, ntiwijajare ngo wumve yuko mu rugo rwawe ibintu byose bimeze neza. Ntabwo ugomba kujya imbere y'Imana. Ndagusabye nkwinginze ngo ujye imbere y'Imana, uhamagare Imana kubw'urugo rwawe. Uyu munsi dufataho ku wa mbere, tuvuge ngo tugiye guhamagara Imana kubw'urugo rwacu. Ukomeze wereke urugo rwawe Imana, uvuge ati Imana ndagusabye ukomeze wongere urukundo mu rugo rwacu, ukomeze kongera kumvikana muri byose, kwizerana, ukomeze uganze mu rugo rwacu. Ndagira nkubwire ngo Imana izahora isendereje urukundo n'umunezero mu rugo rwawe. Hanyuma nawe ubona byanze pe, n'imbaraga zacitse, wabuze n'icyo wabwira Imana, ujya imbere y'Imana ugatangira ukimyoza, ukimyoza, ukayoberwa icyo ugomba kuyibwira. Iki nkubwire ikintu nshuti yanjye, iyi Imana yacu irumva. Niba ushaka kurira, rira. Niba ushaka gukoma induru, koma induru. Uko wumva uko ariko kose uri kwiyumva muri uwo mwanya uri kuvugana n'Imana, bikore byose kubera ko Imana yacu irakumva, bikore byose kubera ko Imana iyo uyitabaje iraza ikagaragara, sibyo? Rero nkunda kubabwira yuko ibintu bikomeye cyane mugomba kujya musengera mu ngo zanyu, sengera urukundo rwinshi ruganze mu rugo rwanyu, urukundo ruganze cyane mu rugo rwanyu. Kuganira mugahuza ibiganiro, communication, we musengere communication, communication, kuko iyo wabuze mu rugo ibintu byose biba byazambye. Kumvikana muri byose, nuvuga ngo kumvikana muri byose ni ukuvuga ko guhera kuri ka kantu gatoya kuzamuka kugeza kuri cya kintu kinini kiri mu rugo rwanyu. Ibyo byose Imana iri kubyumva, sibyo? Kwizerana, umugore wawe akaba hakwizeye, umugabo wawe akaba hakwizeye, ukizera umugabo wawe, ukizera umugore wawe, ibyo byose ni Imana ibitanga. Urabyumva neza? Hanyuma noneho Imana ikamanuka ikaganza mu rugo rwanyu, ikaza igakoresha umugabo wawe, igakoresha umugore wawe, kugira ngo amenye icyo umukeneyeho. Uziko nkunda kubwira abantu, hari n'igihe gusa byonyine nshobora kureba umugabo wanjye agahita amenya ibyo mvuze, without ntanavuze n'ikintu na kimwe. So kuko iyo umuntu mwumvikana, iyo umuntu mufitanye urukundo rwinshi, iyo umuntu mufitanye connection nziza, ibintu byose birikora. Nawe ashobora kundeba gutyo gusa, kandeba nkahita numva icyo ashatse kumbwira. Ni icyo ngicyo Imana itanga hagati yanyu iyo mwamaze kumenya Imana, iyo mwamaze kumenya Imana, iyo mwamaze kumva yuko urugo rwanyu ruri imbere y'Imana, ruri mu maboko y'Imana, ibintu byose bigera aho bikikora. Muri cya gihe mushobora kuba mufite ibibazo kanaka, tuvuge wenda financial ntabwo uri kugenda neza, umugore yabuze akazi, umugabo yabuze akazi, ibibazo byabaye byinshi cyane, amafaranga yabuze, yagize gute, icyo gihe icyo ari cyo cyose, ndagira nkubwire ngo ntago biza ngo bibakubite cyane nka wa muntu ataba imbere y'Imana. Kuko wa muntu utaba imbere y'Imana biraza bikamukubita, byamara kumukubita bigasanga nta mana afite muri we, hanyuma rero imbaraga zigacika. Ariyo mpamvu hariho benshi bapfa, hariho benshi babura ubuzima gutyo. So kubera ko nta mana bafite, nta mana bafite. Rero amasengesho dukora amasengesho yo kwiriza ubusa,
ni ukuvuga ko turabyuka mu gitondo tugasenga, hagati mu munsi tugasenga, tugasoza amasengesho nyuma ya saa 12 ufata amasengesho bitewe n'aho utuye, ukagendera ku masaha y'aho utuye, noneho ubwo ngubwo igihe cyagera nyuma ya saa 12 ugasoza amasengesho, hanyuma ugafungura. Ndizera yuko kandi Imana izagira icyo ukora mu rugo rwawe. Ibi ndi kukubwira nshuti yanjye, byizere kubera ko ndabizi ko Imana ikora. Byizere ko kubera ko ndabizi ukuntu Imana ikora. Urugo rurimo Imana ruraryoha. Urugo rurimo Imana ruraryoha. Ndabibi wifurije mbakumbuje urwo rugo. Urugo rw'ijuru rito ruraryoha, ndarubakumbuje. Ariko kugira ngo ibi byose uzabigereho ni Imana. Ni Imana nshuti yanjye. Wowe gusa ndagusabye ngo ukore inshingano zawe nk'umugore mu rugo. Ukore inshingano zawe nk'umugabo mu rugo. Hanyuma none uhamagara Imana. Ariko nuhamagara Imana, utagira ibikorwa byiza ugomba gukora mu rugo. Inshingano zawe utazizi nk'umugore mu rugo. Inshingano zawe utazizi nk'umugabo mu rugo. Reka nkubwire ikintu. Nta kizigera gikoreka, ndakubwije ukuri pe. Ariko nugenda ugakora ibikorwa byawe byose byo ugomba gukora, ukubaho umugabo wawe, ugaca bugufi, ukamwumvira, reka nkubwire ikintu, bizaryoha. Noneho warangiza ugahamagara Imana. Oh my goodness, Imana izazigaragare mu rugo rwawe. Nawe wa mugabo uri kunyumva muri uyu mwanya, nukunda umugore wawe nkuko Yesu Kristo yabibasabye, sibyo? Nkuko Yesu Kristo yakunze ishengero rye. Ariko namwe mugomba gukunda abagore banyu. Mwarabonye ibyo Yesu yakoze, yaritanze kubw'iki? Kubwa twebwe. So rero urumva yuko ufite inshingano zikomeye cyane nk'umugabo mu rugo. Ibyo byose nubikora ukamukunda, ukamukundwa kaza, ukamutetesha, ukamenya yuko kuko iyo ukunda umuntu umenya uko uwo muntu abyutse, uko yiriwe, uko umugore wabugenzi, ibintu nk'ibyo ngibyo byose urukundo ruguhereza izo nshingano zose. Rero niyo mpamvu nkubwira ngo niba ukunda umugore wawe, ndabizi ko n'ibindi byose bizagenda bigenda neza cyane. Hanyuma noneho icyo ngiyeho noneho kurusha ibindi noneho kuzaho, ni kugomba kugira gute? Gusengera uriya mugore wawe, sengera uriya mugabo wawe, hanyuma ndagira nkubwire ngo ibintu byose bizagenda neza. Ubwo rero Imana ikomeze kuba mpera umugisha. Ndagira ngo mbabwire ngo nimugerageza gukora ibyo bintu byose mbabwiye, urugo rwanyu ruzahinduka ijuru rito. Ndagusabye ngo unyizere, wumve ibyo nkubwiye, nubikora byose nkuko nabikubwiye. Reka nkubwire ikintu, mu buzima bwawe divorce ntabwo izigera kugera. Ubwo rero mukomeze mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza nkuko bisanzwe. Mbere yuko ngenda, niba utarakora subscribe, kora subscribe. Niba utarafollowing a page yanjye, following a page yanjye. Kora like, commentary, hanyuma noneho usharinge n'abandi, usangize n'abandi nabo ingo zabo zubakike kubwo inyigisho mbahereza hano. Ngo rero Imana ikomeze kubampera umugisha, ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza, bye bye. Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantal Hakiza TV, murakaza neza muri sanga.